Ntabwo uzi ko nsigaye nkundana na Gakwaya, undi umwe utuye hano hepfo kwa Cyamudonge? Ubu wapfa bikagenda Ku wagiye kwiga ntabwo Ceceka! wazanye uwa nyuma. Abandi bajya kwiga bakaminuza, njyewe ndagenda nkaba uwa nyuma. Ntabwo. Nyine urigiswa. Urwo rusaku ntabwo ndi kumva ari urwa ba bahungu. Niko Nyashya we, Nyashya wo kavuna icumu, ariko iki cyana kiranze kirananiye. Ubu ngubu mbere namubwira gutunda bino bishingwe, ubu ngubu yarakigira ate? Ko kimwe n'ukuntu mba numva mbona gisigaye kinsuzugura. Cya, iki cyana kirananiye we. Nyashya, Nyashya, nyakumvuna umuheto, Marigarita, ibyana nzabigire ntego. Reba ibishingwe biba byarunze aha n'intagara ziryo zanjye, ntabwo bajya bazitaho. Naheruka kuzirya umugore wanjye akiriho, none reba mwiriya nsina iherukaho agafumbire ryane. Karame papa. Karamizwa ubuhiri ntabwo. Ariko reka nkubwire Marigarita, ubu ngubu mba naturutse pfiriye mpamagara, ari wowe ari Nyashya, sinzi ibintu mwaba muherereyemo hariya mu nzu bitagira akamaro. Ako papa, buri munsi ni ukuzajya uza unukunuka, ubundi uhora wasinze. Ariko reka nkubwire, uru rugo guhera hano ku itafari rya mbere kugeza hariya si njyewe warwiyubakiye. Papa, ntabwo ibyo bindeba rwose, mbabarira, ntabwo bindeba. Reba nk'ibintu mba nakoze, mba navomye, mba nakubuye, Nyashya yibereye aho ngaho, none uba urimo uravuga None ngo reka reka reka. nkubaze, reka nkubaze, ubu bino bishingwe bimara iki hano? Ibi bishingwe se ubu uragira ngo njye mva kuvoma nze nkubure nze nteke, nindangiza njye no gutwara ibishingwe? Nyashya niwe ugomba kubimenya. Reka reka, ibyo ntabwo nabishobora papa rwose. Bana barananiye rwose. Ntabwo nabishobora. Reka nkubwire rero, genda umbwire Nyashya ve hano. Reka ngende, ariko njye Genda ntabwo najya bimerese kuza. nyine, genda. Ntabwo nabitwara. Inyoni yari idubye iri mu giti ibwira Mukamana agoyendoga, ariko umunsi wanjye nabikora. Genda Nyiramana, wahinze neza, ariko nkuba mfatiye mu misigati noneho yamama. Ariko ijoro cyari gisakuriza hano. Kavane! Ariko rero ubundi reka nkubwire, njyewe nzajya nubaka inzu mpamagara inshuro 100, uzi uvuga ngo ni cyane ngihamagara nk'aho atari so warwana we. Oya da. Kandi nzaguha nyoko. Papa. Ndaza kuguha nyoko. Mama yanjye we, uzama mama. Njyewe reba igihe mba nahereye, reba bino bishingwe byuzuye hano. Papa, reka nkubwire, no mu buzima no mu maraso uzama mama. Njyenda ndakubwiye ngo nzakwica aho. Mama yanjye, papa, uzama mama. Che baba we, mama Mama agize gutya. atwubuhiri. Mama agize gutya arapfuye, none ngo uzama mama. Marigarita yabyutse akora iki ubundi mu gitondo? Uzama mama. Mpa raporo y'ibibera hano iwanjye. Iwawe. Marigarita yabyutse akora iki? Ariko se ubu Wowe uri gukora iki? Njyewe? Naruha, naruha. Reka nkubwire, imyenda ntiheruka gufurwa, ubu ngubu nta n'umuntu umfurira. Uvuye kunywa uratashye, urw'igikundo urugezi iwawe, uzama mama. Urakanywa ariya maganga y'inka. Papa, bana yanjye. Ngo mvuye kunywa? Reba ukuntu hano hantu habaye, wagira ngo ntago haba abantu. Niko. Reka ubu nkubwire. Ngubu ari njye nawe, ninde? Basi reka nkubwire, reka nkubwire. Ese warambyaye? Warambyaye? Agahinda kwe. Marigarita! Uzama mama. Fata bino bishinga ubitunde byose ubigeze mu gishanga. Njyewe ntundi ibishingwe? Wowe utunde ibishingwe. Uzi ko muri kino giturage, muri ino karitsiye yose, ni njye bazi ko ndi umuhungu w'umusirimu. Kandi njyewe nzajya nkukubitira ibikote byawe. Umuhungu w'umusirimu nyabaki? Reba ibi bipantaro uba wambaye. Njyewe ntuzi ibishinga umusirimu njyewe muri ino karitsiye bana. Uzi ko nshaka kuba mudugudu? Nagorwa. Nshaka kuba mudugudu. Byara nabi we. Ngaho genda unzanire utuzi hariya mu rugo niyogere bino birenge. Mbimbere. Uzabone ingaruka. Ngaho nabona kikagenda kikamvira hano ukuntu cyari cyaranzonze. Ndiyezereza udushyimbo kikatwiba. Nagira ngo agatoki karaje mu murima kikakajyana. Wagira ngo ni icya nyina cyo ka ngo ni icumu. Use kureba yuko ari ikintu baba basigaje. Niko Marigarita we! Marigarita! Marigarita wo kavuna icumu. Ariko ibyana byananira. Nabyara nabi. Gasipari narumbya rwose. Ariko se uzajya unyuraho ntembagaza nta nubwo uba ubona yuko nta n'akabaraga mba mfite. Papa ndigendeye. Ndagiye. Ubuzima bwanda bwa rwose nduruzo. Yicazwa hano mbanze mbabwire. Baga yijyana he? Uragiye beza hano. Iyi baga se urashaka kuyi reka nigendere. Ariko se reka mba. Ndarurambiwe rwose. Iyi bage nayivanye i Kigali. Ntabwo iyi bage yanjye nayivanye kwa Karangwa. Mumbabare nigendere usigarane na papa wawe. Usigarane na papa wawe kuko njyewe birandambiwe rwose. Oya ndetse birandambiwe. Umva mbabwire. Muceceke aho ngaho. Ntabwo muri kunyumva ubundi. Mwicare hano mbabwire. Mwicare hano mbabwire mwe kunanira muri babiri. Ariko uvuge ko abana babiri bananire. Uvuge ku gikapu cyanjye. Cyangwa nuko mubona nyoko yapfuye sha. Nuko nyoko atakiriho. Mama se yewe. Mugore mwiza nakundaga kibasumba yaranyumviraga sha. Mama se. Mba rero mwabana. Dore mama. Dore muzi n'ibyabaye kuri wa mwana wagiye ejo bundi ngo agiye za Kigali yo bwiye. Ntago yagiye akabura. Ubu ntibamubuze ntiyaburiwe irengero. Ndagira ngo mutuze aguhereze igikapu. Igikapu cyanjye. Hanyuma mu nyumve tujye guhaha tuze duteke guhaze nyine ibiryo turye. Ubu se cyaba ni ibiryo byewe rwose mbabarire. Umva gubwire. Cyaba cyose ni ibiryo. Umva gubwire Marigarita. Atari ibiryo se cya gikoma ntabwo wari wakuko isafuriya ari mugoroba. Umenye ko iyo kumanywa ni iyanjye. Kumanywa se sinjye mwana. Sinjye ko ukikoreye gukura se. Mama wowe mwana wowe ungana gutyo. Ninjye mwana ngomba gukura. Igikoma kizagisigara ni icyanjye. Nanjye isafuriya ningizo urayikokora uyu munsi rero. Isafuriya. Umva rero mbabwire mwabana. Wowe turajyana ku isoko. Wowe usigare ureba uturimo gutunganya hano. Cyangwa se ubanza utunganye n'iriya sakoshi. Seko nakubwiye ngo uyikure hariya kangana n'ubu nkaba. Papa njye akazi mba nagakoze rwose jya umbabara nanjye mpa agahenge. Umva rero mbabwire. Jya umbabara umpe agahenge rwose. Ayiwe! Ubaye iki? Akira kurura. Papa ubaye iki? Papa arigirisha, ari kwigirisha. Haguruka nyine tujye guhaha. Haguruka tujye guhaha. Nibyo yigira za amafaranga tuye guhaha. Umva rero mwabana. Dore ntangiye no kujya imitsi mfata. Ukabona inzogera irirenze ndapfuye. Oya da, papa wamabari ugapara. Papa ubu byakunda. Papa nk'ubu ngubu reba. Nta kintu ugeze umarira, nta kintu nimariye. Nk'ubu ngubu abandi bana barize baraminuza njyewe nta kintu na kimwe nzi. Koko papa ubu wapfa bikagenda gute? Wagiye kwiga ntabwo wazanye uwanyuma. Abandi bajya kwiga bakaminuza njyewe ndagenda nkaba uwanyuma. Nyine urigiswa. Ntabwo ibi byose ari mwebwe na. Ndigiswa se kubera iki? Ariko nimujye buceceka. Arimo arambwira ngo ndigiswa. Nyine uri inka. Kuko utanga natetse rero njya ku ishuri maze kugutekera igikoma ukanywa. Isafuriya kuwa ikoko yari iyanjye ariko. Papa uratanga gakomeza utubwire. Abana mwegewe nibabarijwe n'ubuzima bwanjye bugeze ahari ndi mukuru. Na mama yarapfuye nawe wagenda. Ariko ubundi wowe niwe ubundi nawe uzamukurikira. Yewe ko wowe na mushiki wanjye rimwe mwaroze mama. Kuko Ariko mwabonaga nyikunde rimwe mwamuroze. Reka nkubwire. Nimwe mwamwishe. Twamwishe se? Twamwishe gute? Twamwishe gute? Muceceke se babwire. Papa, ngaho tubwiye. Ukuntu ibintu bizagenda mwabana. Kanya nituva guhaha, menye yuko Nyashya ntago yankingura n'ukuntu mbona nyanga. Papa, ntabwo ariko wapfa. Ariko rero nimubona ntashye mwabana mwe, Inzu zaba iyanyu. Izabe iyawe se kubera iki? Ibyanjye mutazabirwanira. Mama, mama, inzu zaba iyanjye. Muzarwanire mu Inzu izaba byanjye. iyanjye. Pa, nta nubwo uteze no gupfa yinabeshya aho ngaho. Jewe ndanakwiyamye, ino nzu nayubatse ingoyi. Wayubakanye na mama, kandi ntabwo ari izaba iyanjye. Uzajye kwa nyoko wanyu, kandi nzaguha nyoko. Papa, urongera uzampa mama. Ariko ubundi wowe wagiye ureka ubundi gutongana. Rega nimwe Papa, mwamwishe. Nimwe mwamwishe. Twamwishe se gute? Twamwishe gute? Ubwo rero nuko Kamore, kamore. Nuko nyine. Kamore. Isanduku izava muri uriya murima. Iwuhe? Umurima wa mama, umurima wa mama uva isanduku yawe. Papa, nta nubwo erega uzapfa nukavuge gutyo, ni ukuri. Uze ubanguke tugende tujye guhaha. Marigarita rero, wa mwana we. Karame, papa. Ariko ujya ubona buryo ki nabareze nkavunika, nyoko yarapfuye. Yego. None icyo mu mpemba ni iki ubu ngubu? Ni ukumfura uruhara rwanjye? Oya. Marigarita rero, wa mwana we, uzajye witonda, ubu busore bwo hanze aha bushukana butazagutera inda, ugasanga umbereye ikirumbo. Urumva, uranyumva neza? Yego, papa. Ikindi kandi, biriya wahoze umbwira ngo ntago wize, ngiye kuzagukorera uburyo ki ngurisha kariya kamasa, nkugurire akamashini ujya udoda. Dore niwe mwana ngira unyumva ukanyubaha. Ubu ngubu niwe mwana mfite nyine. Buriya ntago uriya musaza wawe njya mubara, ntabwo njya mubara, mba mbona ari ikintu kiri aho ngaho cy'ikiza harimo kirirwa kinyiba gusa kiri. Ubwo rero cyo genda ukate turiya dususa na turiya dutagarasogi uba ushyize ku ziko. Yego, papa. Ye kugenda ndebe uburyo ki nabashakira agaceri. Shakira agaceri mujye muteka turye. Yego. N'ibitoki. Imashini nzayikugurira. Yego, papa, nta kibazo. Kandi ntukagume kuhaguruka ari uko ubanje kunkandagira. Yego, reka. Cyo ngaho genda rero. Reka ngende. Uteke vuba vuba. Nkira vuba vuba, turanashonje bataza kunguka. Ngaho genda. Nyashya, Nyashya, zishasha. Oya, eh. Zishasha. Kankwereke. Njyewe nshobora kwijajara njyewe. Narakubwiye ngo no mu buzima no mu maraso ntabwo ujya Uzi ko na uzongera nyoka kunkora. atigeze ansuzugura. Nanjye na sogokuruza wanjye iso ntabwo ujya nkubita, uzongera unkoreho. Hoya, njyewe ntabwo mbabyumva, njyewe nshobora no gusimbuka ngahita- Papa, njyewe nkwereke. Njyewe reka. Reka usigaye nkwereke. unsuzugura ukanjya hejuru sha. Njyewe nkwice. Narakureze. Nkwice. Ari njye wakwirereye. Oya, njyewe nkwice. Ninjye wakwibyariye. Bwira nkwice, mama niwe wamwishe. Margarita. Ubundi ugaruka naje n'abana kuri papa, ubundi wagiye umenya ko yari Niwe umusaza. wamwishe. Papa, byuka. Njyewe ndawukurikiza mama. Aho ugeze wagiye umenya ko yari papa. Nawe nubyivangamo ndakuritura. Byuka. Ndakuritura da. Ubusa ni ubu. Ndakuriturana nawe, ndakuriturana nawe. Uhita ugenda se. Ndakuriturana nawe da, kana nigenda ngo nuratsanga n'imbere. Byuka. Mwana wa abanyeshe. Ntabwo ubasha kuhaguruka. Nakubwiye ngo njyewe nzakunangura. Aramwishe. Nzakunangura. Au. Ntabwo ubasha guhaguruka. Margarita we. Dore ukuntu ugize data sha. Noneho nimba hihise. Ntabwo ubasha guhaguruka. Bisa nanakonjeraga. We. Ariko mana, ariko ubu koko mama aragiye, nawe ushatse kujyana na papa, ariko ntabwo ubasha guhaguruka se? Margarita, fata hano. We. Margarita we. Ihangane, ihangane, ubu se ugiye ubu? Ubu ngubu na twa dufaranga Wihise nari ngiye ugenda. kubahahiramo, wabona yadutwaye. Ntahise agenda koko, nagaruka. Ngaruke. Yes. Ubu se iki cyana kinkubise gutya tukiri mu rugo, ubu turagera nayo. Ubu kiransinda mu nzira. Cyana ntikigira umuco. Cyana kimfate kingaragure bene aka kageni. Ariko buretse nanjye ndakivuma, nta kintu kizigezaho, kizapfa ari imbwa. Margarita we! Margarita! Naho amapera y'iwabo yareze ndagasa. Margarita! Bite kuri kumamagara? Bite kuri kumamagara? Saba kuza ngo uhite unansuhuza koko ugahita Suhuza. Oya. Ko Margarita. Hagira ko kumpemukira. Washakaga nde? Washakaga Margarita? Ko ngukunda nakwihebeye. Nje nangundana nawe. Si Margarita. Uhana ari umusore mwiza koko. Nawe uri mwiza ariko nje narafashwe. Nawe. Wa umamagara, wamennye umutwe. Nose basi nzabigenze gute kugira ngo ubone yuko nta kintu wakora. Rega nje ntabwo uzi ko nsigaye nkundana na Gakwaya undi umwe utuye hano epfo kwa Cyamudonge. Niwe dukundana. Ntabwo byakunda pe kundana nawe. Niwe nkunda kandi nawe arankunda. Ubundi kara gatipu ubundi ugakundira iki? Akawe nikazi kwambara n'ukwirira kwambara ibyina byashwanyaguritse, ariko byibuze rero nubwo nawe utiye ariko uzi amafaranga uhagaze. Kara akantu gahora mu ipana rimwe nawe yashwanyaguritse. Wakihanganye koko byibuze ukaba umutima wawe. Ntabwo nagukunda. Ariko se byibuze kara gahungu byibuze kazi ni Kigali. Jya numva avuga ngo arahazi. Ahazi byaheze. Ndamukunda pe ntago wowe byashoboka. Byibuze ngiyewe mu rukundo mwereke. Ngiye nzahita nkujyana i Kigali. Wapi. Ntabwo we twakundana. Byibuze se wari wagera mu modoka byibuze ngo ubirebe. Oya, nta nubwo ndayigendamo ariko we ndabizi neza kazayinkiramo. Ntabwo rero twagendana pe. Ese azayigushya amatara anarenga. Azantembereza anyereke iyo Kigali nubwo natahazi ariko azahanigeza. Byibuze se uzi imihanda y'imikara wari wayibona? Si iyi ngiyi mbona hari yindi. Ariko nayo jya ugabanya ibintu by'ubuturage. Ya. Jya ku buturese. Oya sheri wanjye ndamukunda Gakwaya. Se basi muri iki. Byibuze se agashara kose nahembwa amezi 4 yose nayemaze Kigali. Yose nyakwihere basi dukunda. Ntabwo byakunda gukundana nawe. Se wakihanganye. Oya ahubwo rekana nigendere. Ndumva amagambo yataje. Ariko ngewe akanya sayidira ahangaha none Sheri. Biteze. Biteze. Meze. Nako so ubu uzajya wirukanka ngaho ninde uri kwekanka no kwa Senusi. Nk'ubu nari ngiye kwisayidura wajyaga he? Nari ngiye kwitera igiti aho ngaho. Ariko meze neza. Ariko Gakwa, ubu koko waruje kwituma aha ngaha? Ariko mana yanjye, nkabona bahora babimbwira, usigaye ugira n'umwanda. Rakara. Ari no kunuka. Reba, wambara imyenda yacicaguritse, ubu ngubu urambeshye ngo ubu se waruje gukora iki? Ese ndimo ndakubwira ngo nari ngiye kwitera igiti aha ngaho, njye ngo nari ngiye kwituma. Kandi njye Gakwaya naragowe. Ibintu byose ni Gakwaya, abantu bose ni Gakwaya. Nimba wumva utankeneye, uzabyihorera. Nyiramana nafite umugore mwiza se, nakumwana, umukobwa. Akura nawe nanamutereta ubundi se ariko Gakwa ngo wamutereta riba nyine buri gihe ndaza ngo uri gutera igiti ngagenda umuterete turebe usana ndusha amabuno urabona ndusha iki kwirirwa umwangisha uwo nguwo umwangisha bikankubwira umwanda wawe usigaye ufite wimva wihangane rwose. Wowe nubwo nagushatse ko nta n'umuntu wakongweraho amazi usibye njye njyenyine. Ubu hari undi musore ubundi uzabona ugukunda wowe? Hari undi musore wowe wabona ugukunda? Wamukurese ubona ko mbonye uturuka haruguru ruvuye ku gihugu. Ahubwo Gakwa reka nkubwire. Hariya ruguru hari umusore, hari iki turahuye. Nari ndimo ndamanuka nyine nk'uko kose duhuriye aha ngaha, barampagarikije. Nuko rero nizere ko aguhaye amafaranga, shyira aha ngaha. Niyo mpamvu nakubwiye ngo uri umugore. Gakwa, reka nkubwire. Ayo mafaranga amereze. Ntabwo ari amafaranga. Aho si ubwo murahuye gusa? Duhuye, niba yaravuye i Kigali, niba yaravuye hehe, ati: "Marigarita, ko wabaye mwiza." He? Nanjye rero. Ubwo yavugaga yakurebyera? Yari yandebye. Yari Yewe. yandebye. Gakohera rago ngo uri mwiza. Ati: "Ndi mwiza." Atangira kuntera udutoma. Nuko Arantemera. Watubwira rero, kubera ko uri mwiza ngiye no kuguhereza amafaranga. Gakwaya, kamubwire. Ubu kubera ko uri mwiza rwose Oya. ngiye kuguhereza amafaranga, aba arayaguhaye. Oya, ntabwo nayemera, ntabwo nayemera. Byagenze bite rero? Kuko Gakwa, ubu koko iyo ubimenya urumva bitari kuzazana intambara. Ese kuko none Oya, mpisemo mwahuye se arakureba? Oya, turahuye, ashaka kumbwira ngo ndi mwiza, ndamubwira ati: "Ndi mwiza koko, ndabizi." Ni wowe mwiza, uteye neza, navuze ni wowe nyirakidondi wanjye aha ngaha muri uno mudugudu. Nanjye ndabizi rwose, namwikoreye. Harya ngo wari ugiye? Yewe, nari ngiye hano hepfo kureba kagahene naziritse aha hepfo ngo ndebe ko Cyo kora aha ngaha. Reka ngende ahubwo. Cya kivuna moto cy'iwanyu kirari se ngo ni nyashya? Ugenda urebe Na cya gisaza kigira amahane. Ugenda urebe, sinzi nibanza kihari. Yamaye, yamaye nyirabudondi wanjye baramunira, yamaye ko numva umugore wanjye neza neza nitoraguriye muri iyi karitsiye neza bagiye kumunjyana. Ariko barya iki iyo iriya nsoreso yo kwa Rudoviko? Ndamutangira haruguru nyakubahwa. Ariko se disi Marigarita, ubu urumva ubuzima bwawe buzagenda gute? Iherezo ari irihe? Yewe, ntabwo mbizi wa mukobwa we, nk'ubu ngubu rwose mva biba byanyobeye, biba byanyobeye, nkumva. Sha, ni birebire, sinawe si ubu njye mba nanumiwe, nimba ari ukubera njye mfite Nk'ubu nka nashya aba yagiye, ntaba ahari. Reba nk'ubu ngubu iyi nka, nubwo urangiye kuzana utu tuzi, urumva iriya hene ndayahirira, ubu ngubu ngiye kugenda nze nkundure wa mukobwa we, sinzi. Sha, ibyo bintu byawe ndumva ari ahanyagasani, kuko wowe ndumva sha naho Imana gutya gusa, nta n'ikindi cyakurengera wumve ngo nta n'ikindi, ariko Imana nyine irabyumva. Ahubwo se mama wawe uzamwegere nyine wowe umubaze ibyo bintu. Ese buriya, yewe, reka mbe nteretse iki kibindi hano, muheruka mama burya si harya cya gihe si muheruka mama hari? Yo, mama yaritahiye, mama yarapfuye. Burya cya gihe nyogokuru wawe aza kutureba hano yahasanze undi mubyeyi wari uje nawe kudusura agira ngo ni mama. Mama wanjye ntawe uriho. Sha, ndumva ibyawe bibabaje, burya na mama wawe yaritahiye. Yaritahiye pe. Sha, umva, ndumva wowe noneho umva, ndumva nanjye ikiniga kimfasha. Ahubwo ungiriye neza waza tukamanukana nyine ukajya gushakira iyi nka, ndumva nayo inzara inayishe. Yewe, reka nihuta. Ariko nyine ukwiye kwihangana. Yewe, Imana niyo nkuru izabidufashamo. Nta kundi, ni ukuri Tugende. Ngaho namugeza imbere, nanjye nshaka ukuntu mbona amazi ngaruke nteke. Yemwe kwa nyiramana. Ehe, ndakufashe wowe, niwe niriwe kare ndi guhiga. Banza ugabanya amagambo, man. Niwe wasigaye uniretera umugore wawe. Tuza, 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 ubundi akazi. Usigaye uteta Marigarita. Mite mwembe. Ujye kuri gito agicucu. Njye mite mwembe. Vipi zawe ni mwana, vipi zawe, ushaka iki? Ubwo rero ngo wumvaga yuko nazabimenya. Urwo rusaku ntabwo ndi kumva ari urwa ba bahungu. Ngiye kugukubita. Barambona ninsanga aribo. Ni hahandi habo. Ntabwo nca, ndacaho hepfo. Ndeka nitahire. Ngiye nkwemeza. Ndeka nitahire. Ngiye nkwemeza. Ndakubwiye ngo reka. Ngiye uzi ifiriti nariye wamureze. Bose njye angaburira neza wacu. Ubundi si ubundi wamutwaye. Mutware. Ngiye Mutware Margarita. Margarita njye uzongera kumukora. Reka reka. Uzongera kumukora. Uzongera. Ubundi se nuwe. Jya umenya kurya ibijumba gusa. Ntabwo nzamutwara. Kandi bose abagabuye neza. Urumva? Ntabwo nzamutwara nyine. Margarita wanjye uzongera no kumuvugisha. Mujyana ariko ubundi ndeka mwana rigende rigende. Ngiye kukureka. Mujyana umujyana. Ibeshye wongere uze kuza kwisa. Kandi ndakuvuga. Uhita nkwemeza. Wa muganda. Uhita nkwemeza. Wa muganda. Witonde, mwicara. Mwebwe mwe mudugudu mwigize iki mwanya na zinda. Ambesire. Murimo murarwana mupfike. Ikigo ngiye cyanjyanisha. Murimo murarwana mupfike. Cyanjyanisha. Ibi ni byo murimo mupfa mwa. Margarita wanjye Kandi ndakuvuna ngiye. Margarita wanjye Kandi ndakuvuna. Witonde, mwicara hasi. Mwicara hasi mwe. Murekurane ntawe kabisa. Ubundi akaku kaje gute? Murimo murapfa. Wowe uje gute? Wowe murimo murapfa. Wowe uje gute? Wowe uje gute? Agushota wowe. Wowe uje gute? Mwicare hasi. Wowe uje gute?